Ko bari guhana. Nta kibazo, bampane, ngaka ni akaboko. Ahubwo se niyo Niyo yaba umwaka cyangwa nta kibazo, ab'isi bakishima. Ubundi ubusa nambaye ibirenge, ariko nta nkweto ngira. Mubabazwa n'iki cyabaye umugore gufata igise cy'umwana? Nuko se nari mwanze, nuko mwanze. None uko kuboko Irene, nuko mwanze. Uko kuboko n'uriya mwana. Rero kugira ngo umuntu asange uryamye, umwihorere akora ibyo akora, narangiza baba we. None se umwana niwe yaragukubise? Wazamutse cyane. Ndakubaza, umwana niwe yaragukubise? Bagombaga kurega umugabo. Uriya mwana niwe yaragukubise. Ubundi kuba mumbonye niyo mpamvu muri kubw'ejo. Batura hejuru. Wimihangane, ubundi nje ku bwa murumuna wanjye, uko mwagendaga nababona, sinatwara umwana nari Umwana we ntacyo Umwana ntacyo avuze. Wimihangane, inshuti yanjye. Umwana ntacyo avuze, mani. Oya, nta Manura kibazo. Imbaga ingana gutya iguteraniye Imuhata hejuru y'umwana. Aha mwiyama n'uwanjye, ntabwo ari uwa nyoko. Ariko Yosefu burya wamunyereka nka Yosefu. Ari hehe se nyine? Ngaho munyereke. Ariko Munyereke. Ariko Yosefu Nyine munyereke. Reka abanza kubitike. Munyereke. Abone rwose, yabona kabisa byibura. Nyine nga ahubwo iyo aba mwavugaga mukamubwira ati nguyu, ati mu yasanze mutabona umwana yambaye ubusa, ntabwo ari uko atari yambaye, asanze turyamye. Mbese y'umurega singiye si. Asanze turyamye, isibo narayibwiye, ahasigaye bica amazi. Iyo umubwira ati dore umugabo. Isibo ntabwo ari ubwa mbere Yosefu asanze ndyamye. Niba Imana yo mu ijuru, ntabwo nanga abana banjye, mfite abana babiri, ni umuhungu n'umukobwa. Ntabwo uriya mwana mwanga ku buryo namujugunya. Uko nakamwanze mba nagiye, ntabwo muba mumbonye. Murumuna wanjye arariza, aravuga ati ubu ndasiga umwana, nyina ntazi aho ari. Nari ndari inyuma ya tuwarete, ndaje ndambwira nti murumuna wawe nihangane. Reka Ubwe bwibasira ati reka nsubira njye kureba ndetse barwanye. Ntabwo twarwanye, ngaho mumunyere ko yaje agafata ikote. Nka hariya uri umuntu. Kuko nta rubanza wabona na rumwe. Niyo ntarubona cyangwa se Muba muri mwapimye nk'inzoga. Niyo ntarubona cyangwa se nanjye iyo nza kumwanga, ntabwo sayizi mbamagaza ikinazi. Niyo nza kwanga umwana wanjye, ntabwo mbamagaza cyangwa. Mubabarira ibiki? None se ubu kuba yambaye ubusa nuko atari yambaye? Nyine ubu kuba yambaye ubusa nuko nta myenda ye? Abakecuru bafite umwana, iyo umusiga mu nzu yiryamiye ukagenda, Ukagenda ukajya kurega akarira. Ukagenda ukajya kurega umugabo ariko Ukamumujugunyira yibura, ukamujugunyira. Ndamumujugunyira se? Bari hehe? Ubu ari he? Niba Umusiga mu nzu aho niba mukunze ari hehe? Iyo umusiga mu nzu aho Nyine we bamuryamye, niba mukunze ari hehe? Urafata umwana ukamuta ku gasozi koko? Uriya mwana icyaha afite ni ikihe? Oya, ntacyo, nta cyaha afite, ntabwo Niyo mwanze. bagucaho n'ako kaboko Mwiya. bakaba bagaciye. Ubundi se ubu karasigaye? Bakaba bagaciye. Nyine ubundi ubu karasigaye, kasigaye se? Nta rubanza na rumwe wawe. Nyine kasigaye. Wataye umwana ubona. Wenda kasigaye. Oya, ubu kasigaye. Oya, mujye muvugisha ukuri, muce urubanza. Ntabwo nareze nawe. Maze na Ntiyageze Yosefu nawe yabitangiye. Akabataye inzu, arirutse nawe yagiye. Ubwo ngo nawe ngo Inzu mage imiryango yose Oya, yirangaye. nta Tukajya mu bandi. kibazo. Harimo abana babiri. Wanjye mwanga. Ubu n'ubu ndize kubabwira ati none nimuze aho bagiye mutubashakisha, nimukinge. Barinze gukinga, ariko imiryango yose Ari imbere, ari ari imbere, ari inyuma, niba umwe yajyanywe inyuma, niba umwe yajyanywe imbere, ntumbaze. Nta muntu n'umwe, nta maze undebere. Ariko nta kibazo. Ubona ko Oya, nta Yosefu akubangamiye, ukamurega. Iyo ajya kwa Ako muganga. nk'utumwana. Ntabwo namutaye umwana wanjye w'umutasayizi, ntabwo namwe uri kumbona. Sinageze sino yamutoraguye, ndi hariya mu ikawa. Batoragura ibitatakaye se? Kandi niyo mba ntegeze nza, ubu muba mukiri gushakisha. Nta nubwo Ntabwo Mbese nageze nk'umwana. Umwana batataye aba ari mu mugongo wa nyina, nyina agapfa nawe. Niba utamutaye. Nyina apfana ubundi. Utamutaye akemera kiriya kintu kumutonda ari uruhinja. Inyamaswa. Ni hehe wumva utagiriye? Ninshaka mbe nanamutaye n'uwanjye. Igapfana n'umwana wayo. Muhamagara ubundi polisi zinjyane. Kino kintu kikamutera. Ngaho hamagara ubundi ngende ku murenge, nzabisobanura ngeze ku murenge. Abagore bariyo bari. Uyu we rwose ibyamubayeho ni agahomamunwa, ni inkuru nkurugutuzi rwose yo ubukurugutwi irafatika ikajugunya nko birometero. Uyu we yasohorewe na wa mugani ngo wirukana umugore ugugu n'igufwa ukazana urimo irabongore. Yagize atya yirukana uwa mbere, kandi nanone uwa mbere abona bimunaniye ko atakwiye kwihanganira ko akora ibintu byose bikajyanirwa uwo wundi, kuko uwundi we bahuriraga mu kabari. Igihe kigeze wa wundi akuramo akarenge, uwundi ashyirwa mu mago. Ni uwo nguwo rero niwe wagize atya ajugunya agahinja, ajugunya agahinja. Amakuru ufite kandi afitiwe bihamya nuko no mu kabari abamucanga inshyi. Ngiyi impamvu wumvise abasaza bamwe bavuga muri video ngo nabanze yumve na hame yumve ngo inkuruzi y'urukoba. Ngo inkubisi iyo migani nk'iyo ngiyo rero. Ariko abanyarwanda rwose, abantu babiri tutajya amaraso yanjye atajya akorana nabo ngabo: wa mbere umugabo uhunga inshingano ze, kabiri umubyeyi w'umumama udakunda abana be, utapfira abana be, ngo abana ngo nawe wagira ikibazo n'umugabo ngo ndabamujugunyira ngo abana nabo umugabo. Umugabo azi igisesha, umugabo azi uko igise kiryana. Banamugukuyemo wenda umwana bakubaze, cyagiye watayanjwaga, cyagiye wumvaga uri hagati y'urupfu n'ubuzima. Kera baravuga ngo urupfu n'umupfumu, wibwiraga ko umupfumu ari we wabesha abantu, ariko igihe wari uri hagati y'urupfu n'ubuzima uwo mugabo yari ahari. Rero mujye mumenya, mwihe agaciro, umenye ngo umwana amenywa na nyina. Ndagushimiye cyane wakurikiranye iyi video. Niba uyikunze kanda like kandi ukore share, wibuke na subscribe. Reka duhure muri video itaha, ibidakwiriye dukomeze kubivuga.